murakoze namwe kuba mu kanayine kugira ngo tuganire amateka y'uno munsi wa none namwe ndabashimira kuko mwabigeze mu bwitange mukava hari ya rundu mukava mugeze hano ku gishigo yego none namwe ndabashimiye rwose none ga rero muvuze kuko tugomba kuganira ikiganiro cyacu cy'amateka y'umurenge ati hari abantu benshi bagiye mu mahanga batayazi n'abandi batoya kuko nyenza mbihora mbivuga hariya kuri radio mvuga kuko tuganira n'abantu batoya bo muri iki gihe uhereye muri 60 ukageza muri 70 ukageza muri 80 ukageza muri 90 ukageza mu 2000 ubu noneho turi mu 2023 abana bavuse mu 2000 nabo nabagabo urumva ngabo bagomba kumva nabo ayo mateka ariko abakera nyine ntabakihari urumva kuko tugomba kuganira n'abahari none ga abo bahari nabo ni ukuvuga ngo aho bari hose ndabiyegereje yego biyegereje muri iki kiganiro cy'amateka y'umurenge kuko amateka y'umurenge ni ukuri koko yaradutambutse benshi abantu ntibakiyibuka ntibakiyamenya abantu baza bahuzagurika ntibamenye icyo bavuga ariko se niki tuganira murifuza koko twahera kuki kugira ngo tuganire nyine tubone icyo tuvuga yego hanyuma sinzi nimba ari inshuti ategereye neza ninkaho utibwiye abantu nibyo nyine koko njewe ndagira ngo nshatse kubibwira namwe nyine abatanzi ndagira ngo nishusho murako murayibona abatanzi bariko barayibona no musaza ugize iminsi myinshi cyane w'umusaza mvuga kuko ndi mu gipindi cya 5 aricyo ngezemo umuntu agira ibipindi 6 none ubu ngubu ngeze mu gipindi cya 5 cy'ubusaza ubu ngubu ngeze mu gipindi cy'ubukwerere ngiye kugera mu bukambwe urumva kuko ndi umusaza cyane none ga rero amazina yanjye bandita Gahene Rucamuzuma y'i Murenge hanyuma ndaza kubabwira mbabwira amasekuruza yanjye tugiye kujya kurangiza urakoze cyane mubyeyi hanyuma utuye ku igishigo niho twagusanze uwo ni umuhana ese ni hano ni fizi cyangwa ni fizi ni fizi yego hanyuma mwaba mwabyutse mute hano umutekano umeze gutendore ko munatuye no kumupaka niko nabyita tumeze neza cyane kugeza muri ino minsi turimo turabona haragahengwe kugeza ubwo uriya musore rugabisha yagiye abantu barasinziriye ubu nyine dufitaga turasinziriye rwose nta risasi riheruka kuvuga nta n'inkomere iri muri hopitali abantu bose ubu ngubu baguwe neza kuri uriya mu generali nawe twamusabira umugisha ziriya mbabazi afite n'uriya mahoro yose afite twobisabira imana kugira ngo ayagumane ariko ubu ngubu ndavuga ngo tubura amahoro kabisa nta kintu ntashya aricyo yego urakoze cyane hanyuma kuri icyo kiganiro cy'amateka turifuza kuko mwatubwira uburyo imurenge habayeho cyangwa se amateka y'umunyamurenge kugira ngo umunyamurenge abe muri Congo byagenze gute dore ko ubwoko bwose bwagiye bugira iyo buva hari abatubwira ngo abanyamurenge bavuye ngo muri Tanzania abandi ngo bavuye mu Rwanda abandi ngo bavuye mu Buganda abandi mu Burundi bose tukagenda duhuzagurika gutyo ariko twari twifuza kumenya uburyo umunyamurenge yaje akagera muri Congo ndetse akisanga imurenge akisanga mu Minembwe n'ahandi n'ahandi hose ni muri urwo rwego cyangwa se ni muri ubwo buryo twifuza kuko wadusangiza icyo kiganiro sinzi nimba gisobanutse icyo kiganiro twa gisobanura bukeya kuko nyine imana yadushoboresha kugira ngo tukibwire abantu koko nyine abanyamurenge ni abantu batangiriye kuba hariya mu Rwanda urwana narwo ntabwo bari bakwiye kuba batangiye barukwira rwose batangiriye ahantu hitwa ngo ni Gisaka bavuye mu Bugande baguma kuza bikwega buke buke kugeza bahuruka hari cyangugu abantu nyine bari muri ariya maperefekitura yose nkuko bagiye kuyagabura abazungu ariko rero bari mu turere twinshi bamwe bari hariya za Gisaka abandi bari hariya mu Rwanda rwa Gasabo abandi bararenga hari Kigali barandi baraza bahuruka hariya Nyaruguru ariho hitwa igitarama nyindwi nyine abandi baraza baheruka hariya ibutare abandi barenga mu bufundu ariho gikongoro abandi baratambika bajya hariya
za kibuye kuvuga ngo bagere hari ya cyangugu byagejejwe n'umugabo witwa Ruganzu Ndori niwe uri kugenda yagura igihugu aragenda arwana hari ya za gisenyi arahigarurira araza yigarurira na hari ya cyangugu kugeza ubwo yaje guse afata hari ya ibushi ariho za Bukavu ndetse mugabo yaragiye agera ni Remera kuko hariho uruzi rumwe bazabita ngo ni rugango n'uruzi rwa Ruganzu kuko ngo yahasize ikimenyetso yakandagiye kwibuye ngo rirahoboka abafurero barahindura kugira ngo batazaza kubajyana igihugu uwo nguwo niwe wafunguye agenda yimika ariya mami yose ubona hariya niwe wimise umwami Kabare uriya n'umunyarwanda yimika uwingweshi uriya n'umunyarwanda yimika uriya wikaziba niwe nyirikaziba nyine n'umunyarwanda yimika uwiruhwija n'umunyarwanda yimika uwo hariya ibutinyi ubona umunyarwanda udakomoka mu Rwanda n'uwirwindiye noneho rero aratambuka ashyiraho uwundi witwa Karemera hariya Iremera uwo Karemera niwe wahatuye igihe kitari kitoya bukeye bwaho haza uwundi Rwamo uwo Rwamo nawe yaravuye mu Rwanda ndetse nabajije umusaza umwe wacu witwaga Rugabanira avuga kuko uwo Rwamo ngo yari mu muryango w'Abanyiginya araza rero niwe waje aza kwirukana Karemera ashyitse amaze kumwirukana Karemera aramugarukana nawe yarasara mwirukana kandi nibwo umwami witwa Ruganzu nanone yamuhaye amadaraka arazamuka araza agera hariya Iremera yari afite abasirikare yaramuhaye bitwa ngo nabakamafizi araza rero agera hariya Iremera ubwo rero abanyamurenge nabo kuko bari bamaze kugera hariya cyangugu bamwe bari Ruhoko abandi bari hariya Imushaka abandi bari Mibirizi abandi bari Ihangabashi abandi bari iriya nyine za Nyakarenzo bose bari bakwiriye u Rwanda bari bamaze kugera muri kiriya gihugu nyine cya cyangugu nubwo rero niho hahereye ko hajabuka umugabo umwe witwa Rugira yarazanywe n'ikibazo cya famiye bari bagiranye ikibazo bahe baburana araje arambuka azagera hariya Imurenge mu Ruvuruga ahantu yaratuye mu Ruvuruga bukeye bwaho arahagwa yatwawe ngo n'uruzi rwitwa Munyove arapfa amaze gufa hasigara rero abandi bagenda bambuka umuryango wabo rero Bigimba niwe wari ufite umuryango wabo ariwe murumuna wa Rugira nawe barambuka baraza bagera hariya bamaze kwashika abantu rero tuvuga abantu b'uburiza kakurya tuvuga muri moba hageze sekidende yego niwe tuvuga nkiganje hageze Rumenge abandi bongereyeho ntabwo tubagenda tubavuga ariko aho tukovuga ni babiri nkundi mugabo waturutse mu Burundi nawe witwa Gashuri ariwe se wa Buhiga nkundi nawe waturutse mu nzira y'Ibukavu mu Marimba ariwe se Rugabika abo ngabo nibo twashobora kuvuga ariko abo ngiye biyongera ntitukubavuga nuko rero baturaho ngaho igihe kitari gito urumva ko habagahageze igihe kirekire bahageze Kayira ari umwana w'inshuke ukuri kiberimwe ariko rero bagiye kuzamuka Imurenge Kayira ari umugabo umaze kwikukira ufite autonome iwigenga wenyine ubwiwe arazamuka Kayira yagiye kugera Imurenge ariko wabanje kuzamuka Imurenge wa mbere ahafungura n'umugabo witwa Serugabika uyu nguyu mvuze waturutse mu Marimba aragenda rero aja ahantu hitwa Kururambira ari kumwe n'undi ngo ni Gasima kakaji bwami nawe w'umusinga baragenda bahuruka hetwa Kururambira barahatura abantu rero bariyongeranya muri icyo gihe bahasanze uwo mwami Rwamo ari uhari reka tube nk'abavuga abami baba nyine bakurikiranye babahamba taranasubiza nako ngako hari icyo gihe niba ushobora kuba ubyibuka hari mu mwaka wuwe kugira ngo abantu baza bagendaga bakuramwo icyo baza bita amakonfusion kwibaza bati harabagiye bavuga bati abantu bashyitse ejo bundi Murenge wowe nk'umusaza w'amateka ubabwira ko abo bantu bahageze ryari mu gihe bahageze hari uwo twaganiriye avuga kuko ngo hoba hari mu 800 na 50 ariko rero mvuga kuko muri icyo gihe cy'800 na 50 ni makeya nagiye gusanga umwami Rwabugiri aho nasomye nasanze umwami Rwabugiri yarabayeho mu 1850 ubwo ngubwo reka tube nk'ababishyira mu 800 gusa
ubwo urumva kuko hari nko mu 800 urumva kuko ari nk'acyo gihe bari bahagaze muri cyo gihe hanyuma rugira rero yaje guhekate nuwo mugenzi wiwe wavuze ko ari inde yake Serugabika hari rugira hari kayira hari Serugabika aho bantu rero usa n'udushoreye ubujyo bagiye bahika rero ndakaza agenda atambuka ni bari byo biza gusobanuka ubwo rero kugira ngo tubisobanure neza noneho rugira we tuvuze kuko yaguye muri plane oyaje afite abana babiri mu kuva mu Rwanda yaje afite kayira n'umuntu witwa Nkubana noneho rero iwe amaze gupfa umwana wiwe mvuze kuko ari we wakuze arazamuka abo umugabo aza kugera imurenge amaze kuba umugabo urumva kuko yaje ari umwana mutoya ariko yagiye kuzamuka imurenge amaze kuba umugabo mukuru hari nabambaje barabaza ngo se ngo kayira ngo bakashaka kuvuga ngo kayira ngo abanyamurenge baje ngo kuri rwabugiri ntabwo abanyamurenge baje kuri rwabugiri abantu benshi bavuga ngo abantu baje kuri rwabugiri ngo bahe bahunga intambara ya rwabugiri ntabwo kuko rwabugiri igihe yari umwami na kayira yari umwami bombi batwaye bombi impamvu niki icyatumye nabimenye nuko rwabugiri yaje avuma imfizi ya kayira imurenge hariya mu ruvumera urumva kuko bombi icyo gihe banganaga nicyo cyicyo aho yahekeye kayira iwe yarazamuse niwe yazamuse imurenge niwe washitse afata ubutegetsi ngira ngo turazumvikanye yego hanyuma imurenge hasangane hanyuma imurenge wo yahasanze yaraharenze mbere ni umugabo witwa Serugabika ari we sekuru w'abagabika nyine kuko muza mubumva abagabika ku bantu batabazi ni bande abagabika ku bantu batabazi ngira ngo no bahereza icyitegererezo mwari abantu benshi yenda muracyari batoya mwagiye kubaho musanga umugabo witwa Ndagiro yarapfuye Revera warutuye hariya ku kuri muriza uwo nguwo niwe yari mu Revera niwe wakomokaga mu bwoko bw'abagabika ariko bagabika benshi bagomba bakunze kuba iriya mu bibogobogo taba bino no bahishyite tegerezo cyabo ni ukuvuga ngo numurara w'abagabika ni inzu y'abagabika ntabwo ari ukuvuga ngo ni igisekuruza niyenda ari ni igisekuruza Serugabika noneho gahe cyarabyara amaze gakubyara bita igisekuruza cy'abagabika ariko umunyamurenga ariko nza numva nta bantu bavuga ngo nabagabika kuko bavuga imirara nyine y'abantu abagabika babaho n'umurara cyangwa n'inzu n'inzu ntabwo ari umurara ariko nyine ibarizwa mu murara ibarizwa mu murara w'abagorora aho birasobanutse hanyuma rero kayira amaze kuhagera asanga Rwamo yaravuye mu Rwanda twavuze kuko yaravuye mu Rwanda aho waje kuva mu Burundi n'uwitwa Gashuri ari we se wa Buhiga abavuye muri Tanzania ntabwo nzi ntabwo mbazi hanyuma rero uwo wavuye mu Burundi nawe agenda ate uwo wavuye mu Burundi arazamuka yari yaje adafite n'umugore batandukanye amusiga hariya mu Burundi arazamuka ageze hariya i Remera niko yasanze uwo mugabo Rwamo amusaba umugeni uwo mugeni niwe wabyaye uwitwa Mabano uwo Mabano yitwa murumuna ni mwene Gashuri uvukana na Buhiga ndagira ngo wumvishe amaherezo yiwe nawe nibo abo ni abahiga abandi ni ababana abo ngabo nibo bakomoka muri Gashuri Gashuri rero yamaze kugera imurenge nawe Gashuri nawe amaze kugera imurenge Gashuri we ntabwo we yigeze aba muri plane de la Rusizi niwe muntu wabayeho mu bandi bose bazaga baza bagahitira muri plane de la Rusizi ariko Gashuri we kuko yari yaje ya porofise ibintu byinshi mu Burundi ayari kandi yagiye kugambana aho ngaho kwa Rwamo Rwamo we yahereye ko amuzamura abasirikare be bamuzamura bamurenza i Remera niwe warenze i Remera transite atabanje kuba muri plane ubwo rero sinzi nimba numvise neza imurenge hamaze kugera abagabo batatu imurenge hageze abagabo batatu hageze abagabo bane reka tuvuge umugabo uhageze mbere ni Serugabika yego na n'uwitwa Gasima aha nyuma yabwo Gashuri nyuma yabwo hazamuka umugabo witwa
kayira na sebikabo batanu yego abaje nyuma yero twavuze kuko ntacyo tugenda tubavuga hanyuma ikibazo nibaze ese ico gihe bahuye ari bande bahuye ari abanyamurenge cyangwa bahuye ari abandi bantu bahuye izina ryabaye imurenge imurenge umva kuko aribo bahise izina impamvu yo kuhita izina mu mwanya bazaga bazamuka baturukaga nkuko baturuka nkiriya kuri Jeff bakaza bazamuka barura nkariya za gahwera noneho rero bakavuga kuko baje mu mirenge ya Serugabika muri iyo mirenge noneho ngo ryo heje bizina ribimurenge ariko rero mukuza baje bitwa abanyarwanda bavuye mu Rwanda bamwe abandi ari abarundi bavuye mu Burundi bose ukiraho hari abantu bamwe bavuga ko igihe baje u Rwanda rwaritwa Rwanda Burundi butaritwa Burundi urabyemera nawe oya ntabwo mbyemera u Rwanda rwari Rwanda ahubwo Kongo ni itaragira gize muri cyo gihe ariko u Rwanda rwari Rwanda Burundi hamwe no Burundi rwose rwari Rwanda kuza kuvuga ngo Burundi bubeho bwabaye abazungu mu ibagabura ry'ibihugu bahitiye mu Rwanda barabaza ate se aha ni hehe kuko babaza hakuye imishasho ate se hariya ni hehe baravuga ati aha ni u Rwanda ati hariya ho ni he ati ni Urundi Rwanda niko kwandika rero bandika u Rwanda Urundi urumva kuko u Rwanda Burundi ni u Rwanda Burundi Burundi bwabagaho rwose rwa Rwanda rwose hanyuma kugira ngo bamwe bave mu Rwanda abandi mu Burundi bose bisange murenge utekeza kuko ari kicyabahuje aho hantu bamwe bagiye bazanwe n'ikibazo cyabo urumva tuvuge ko uwo gashuri yagize ikibazo ciwe yarafitanye na baturanye aza buswa n'ikibazo urumva nk'uyu nani rugira nawe yazanwe n'ikibazo uwo ne Serugabika yazanwe n'ikibazo abandi ga rero kuko bazaga basanga bamaze kugera ino bagasanga hariho sante nziza bagasanga bamerewe neza nuko bose bagakunda bakaza nk'igihe abantu bagiye muri byo muri moba ndagirano none yana mwarabibona abavuga kuko baje ari amasuhuriro babashaka oya ntabwo baje bashaka amasuhuriro baje bimutse ubundi se baje bafite intanka bari bafite icyo gihe bari bafite inkambi ivuga kuko bari bafite inka bari bafite inka bari bafite intama ibintu byose bari babifite ibimubona bari babifite ntabwo babishaka ino hanyuma rero bari murenge baje kwisanga muri bino bihugu bindi gute ibi bihugu bindi mu gusa ngo baze kwisanga muri ibi bihugu bindi hari icyo noshobora kubivugaho baraje batura imurenge bamaze gutura imurenge bashyitse ku ngoma y'umuntu witwa Rwamunyine nkuko twabivuze uwo yari umwami mwiza nyuma yabwo haba umwami umuhungu we witwa Nyamugira nawe yari umwami mwiza nyuma yabwo haba uwitwa Mukogabwe ari we Mahina agira ubutegetsi bubi amaze kugira ubutegetsi bubi nicyo gihe abantu batangiye kugenda bamuhunga batangira kumuhunga bajya kwisanga bamwe bageze muri Uvira muri Shefiri Babira abandi bajya kwisanga bageze ahangaha mu bibogobogo ni nacyo gihe rero habayeho ijambo rya nani umwami witwa Bigimba niba muzo mwumva noneho rero arwana na Mahina arwanira inyana na Mahina abazungu baramurerege bamutuma iyi mu rurenge hitwa kwa Bigimba gukomeza muhumva abantu rero batangira kugenda bazamuka amasuhuriro ino niho bagejwe n'amasuhuriro nkaminembwe baje basuhuye nkamibunda baje basuhuye bukeye noneho muri amasuhuriro n'abaturage babona barahaje tuvuge nk'umugabo witwa Muhire yaje kuza aza mu mibunda ariko asanga amasuhuriro ariyo habanje mbere aha muri Minembwe baje kuhagera amasuhuriro ariyo habanje mbere hagera umugabo witwa Kavundege nawe uko nicyo aha niho bagejejwe n'amasuhuriro ariko iriya bariko baza bimutse hanyuma kugira ngo tumenye uburyo neza bamwe baherereye za bibogobogo abandi za Minembwe abandi za Mibunda sinzi nimba utu nimba wibuka abantu bo baraje nabo bambere bagenda babagera muri ibi bihugu mbere na mbere hageze aha mu Mutambara hageze umugabo witwa Ruhirimbura Ruhirimbura ni Ruhirimbura rwa Sebikabo umunyabyinshi iwe yagerejwe hariya hari habaye intambara iri yepfo nyine ahantu wa mukatimuka niho yaratuye umwana wiwe arapfa witwaga Rugirira baramwica bamaze kumwica noneho
niwe rishwe na babembe niwe rishwe na intambara y'abazungu nanjye nshya ntazamenya neza sindabiza neza arapfa amaze gupfa ngo yaratabaye akurikiye nka babanyaze noneho na ashitse baramurasa arapfa arazunga rero azaha mu mutambara bukeye bwaho haza undi ngo nigaheka nawe aciye intambira yepfo ahite yakwibarabara bukeye haza umugabo nawe witwa Rutambwe nawe aza ahunze mahina nawe araza ahitira ahitwa mu rurimba uko niko ibubembe bahaje aha naho muri Minembwe aha naho tuvuze kuko baje mu masuhuriro twavuze kuko uwaharenze wa mbere ni Kabundege abane nabo bahera ko baza nabo bamusanga uko nuko zagenze waruvuza bageze iriya za ibubembe tuvuze abaje ni hano muri Minembwe twavuze kuko haje umuntu witwa Kabundege uwundi witwa Sebihunga ahitira Irundo uwindi witwa Muhire ahitira hariya mu Mibunda abageze mu Mibunda abandi rero babunga bamusanga ahangaha muri Minembwe abirundo baza bamusanga aho nawe wahano nawe baza bamusanga abantu rero baragwira babahangaha muri Minembwe yego urakoze cyane hanyuma ikindi kibazo nibaza ise imirara rero yaje kuba ite mu bwoko bw'abanyamurenge ni gute imirara yaje kuba usanga aho abantu babarizwa mu mirara mu bantu impamvu umva babarizwa mu mirara abantu baje bafite amoko yabo baje bayazi twovuga se nkabitwa abahinda urumva baje iryo zina barifite ntabwo barihangiya twovuga nkabitwa abahiga abahiga barihangiya ariko ubwoko bwabo na iryo rya buzina twovuga abasita buriya ntabwo barihangiya ni ryabo uno musaza turi kumwe hano ni umuzigaba ubwo nawe ntiyarihangiya yaje ari umuzigaba abasinzira nizina bihangiye ariko rero nabo baje ari abashambo ni kuko nguko zari bimeze ariko se nk'abahiga barihangiye aha kuki bahindutse bita bahiga kandi bari abandi bagumana icyo noneho rero gituma bise abaha abahiga noneho bafatiye kuri kiriya gisekuruza cyabo cyabuhiga abana byahiga noneho bifata abahiga hanyuma rero gerageza nimba uwo bimenya imirara rero yoba yaranyuze mu Rwanda niyaje iva mu Burundi yaba ari iyihe imirara yavuye mu Rwanda imirara yavuye mu Rwanda hariya mu Rwanda havuye abantu bitwa abasinzira bose ndabavuga en general hamwe n'abagorora ntabwo batandukanye abo bagiye kwigirira amatiku bonyine baratandukana ariko bose tubashyize hamwe haza umurara w'abasita haza umurara w'abega haza umurara w'abitira haza umurara w'abazigaba haza umurara w'abasinga abo ngabo nabanyuze n'abaturutse mu Rwanda abo rero nibo bantu twavuga bavuye mu Rwanda baraza bagera imurenge abavuye mu Burundi hariya havuyeyo abantu bitwa baha haza abantu bitwa bongera haza abantu bitwa abahondogo haturukayo abantu bitwa abanyakarama haturukayo abantu bitwa abongera twabavuze abo ngabo nibo baturutse hariya mu Burundi yego esabo buru bavuye abavuro ni abapfureroka siko turavuga abanyamurenge yego reka tugushimire kuri iki kiganiro utanze cy'amateka turabona undi mubyeyi nawe asa n'uvuye mu byo yari arimo kugira tuze kuganira ku kiganiro kijyanye n'umuco.